Kubasuhuza nanone. Ikiganiro nta kindi ni indyo, ibiryo mu buzima. Njye ni Esther Uwiringiyimana, ni Nono Plus TV. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe ku kamaro ka divayi itukura. Ese divayi itukura imarira iki umubiri wacu? Ese divayi itukura nta ngaruka yagira ku mubiri wacu? Tugiye kurebera hamwe ibyiza bya divayi itukura, tumenyere hamwe ese akamaro karimo kuba wayifata ni akahe kamaro karimo, turebe ese twemerewe kunywa ingana iki ku munsi cyangwa se mu gihe runaka. Tugiye kurambura ibijyanye na divayi itukura, ntimujye kure. Hano dufite ibikoresho bitatu, dufite ibirahure bibiri n'akandi ni akajaga uko nakita, ariko bavomeramo ya divayi yacu. Hano dufite ibirahure bibiri bitandukanye, nshaka ko tubanza tukarebera hamwe ni ikihe kirahure kijyamo divayi itukura, kuko divayi zifitemo amoko atandukanye, amoko atatu, harimo itukura na divayi y'umweru n'iyindi bita rose wine. Ubwo abayo aba ari ni divayi itukura baba bavanze na divayi y'umweru, abenshi bazi ku mazina ya red wine na white wine. Iyo ubivanze rero niho habonekamo ya divayi twita rose wine. Ibi birahure uko ari bibiri murabona ko bitandukanye ku munwa wabyo n'ingano ntabwo ari zimwe. Abenshi rero dufite amatsiko yo kumenya ngo ni ikihe kirahure gikoreshwa kuri divayi itukura. Divayi itukura dukoreshaho iki kirahure, ni ikirahure gitangira hasi ari kinini, uko kizamuka kikazamuka umunwa wibumba, nicyo kirahure bakoresha kuri divayi itukura. Naho iki ngiki gitangira ubona ko ahubwo cyo ari gitoya hasi kikazamuka gisa nkaho ahubwo umunwa wibumbura, nicyo kirahure bakoresha kuri divayi y'umweru. Ubwo turi bukoreshe iki kirahure, ntabwo niyo mpamvu uzabona ku birahure kenshi inzoga runaka bakoresha, buri nzoga igira ikirahure cyayo. Inzoga z'urufuro zikagira ibirahure byazo, amawayini ariyo madivayi nayo akagira ibirahure byazo, wisiki ndetse na za rikeri nazo zikagira ibirahure byazo. Turavoma murabona ko tumaze kuyivoma red wine yacu, tugiye kuyisuka mu kirahure cyayo. Twavuze ko ikirahure cyayo ari iki kizamuka kibumba hejuru. Tuyisuke, tugerageza uburyo ki uhengeka ikirahure kugira ngo ubashe kuba yajyamo neza idatarukira ku mpande. Ushyiramo nkeya, murabona ko red wine yacu turangije kuyisuka. Tugiye kurebera hamwe ibintu 10 red wine ifasha umuntu, cyangwa se ibyiza bya red wine bya divayi itukura, ibyiza byayo. Icya mbere, abashakashatsi bavuga ko red wine ituma iyungurura amaraso. Red wine iyungurura amaraso, red wine iri Ku bantu badashaka kugira umubyibuho ukabije, red wine irabifasha. Iyo ni divayi itukura, ku bantu batari kumva wenda ururimi rw'Icyongereza. Irinda kwibagirwa. Buriya cyane cyane nk'abantu bageze mu zabukuru, irinda kwibagirwa. Kumwe wenda ikintu runaka wakoraga ukaba urakibagiwe, iyo ubasha gufata ikirahure cya red wine, ikurinda kwibagirwa. Ikindi, bitewe n'uko ikoze mu nkeri, ituma n'uruhu mbese ikereza gusaza. Ntabwo usaza vuba iyo ufata red wine. Abashakashatsi kandi bavuga yuko divayi itukura iri mu bintu birinda amenyo, irinda gucukuka kw'amenyo. Bakongera bakavuga ko ifasha mu kurinda kanseri y'ibihaha. Kanseri y'ibihaha, urumva uri umuntu ufata umuvinyu utukura, bamwe niko tuyita, abandi red wine, cyangwa se ukavuga ati ni divayi itukura, bitewe n'izi nkeri ziba zikozemo, irinda kuba wagira ikibazo cya kanseri y'ibihaha. Divayi itukura kandi abahanga bavuga ko irinda, urabona kuno umuntu agira ama allergie ku kintu, tuvuge wenda umuyaga mwinshi, wagize umuyaga mwinshi uraje utuma ugira ikibazo. Iyo burya ufata divayi itukura, ntabwo ibyo bintu bikubaho. Cyangwa se ivumbi, uri kugenda habayeho ivumbi, uhise ugira ikibazo cy'ama allergie bitewe n'uko umubiri wawe habayemo ikibazo. Iyo ufata divayi itukura, ibyo bintu irabikurinda. Ikindi, bavuga yuko irinda umuvuduko udasanzwe w'amaraso. Ntabwo ubaye ufata divayi, ntabwo wajya ugira ikibazo kijyanye n'umuvuduko w'amaraso. Icyo rero twasorezaho ni uko abahanga bavuga ko nanone divayi itukura irinda kwipfundika kw'amaraso. Icyo kibazo rwose hehe nacyo ubaye ufata divayi itukura. Kandi ikindi ni uko yoza impyiko. Ku bantu rero barwara diyabete, divayi itukura ni nziza kuko ibasha kuba, ndetse n'utarayirwara, utayirwaye, utarwaye diyabete, ni umuti mwiza kuko buriya ifitemo aka alcool gafite ukuntu gafasha mu buryo ki bwo kuba yakoza impyiko. Rero kunywa inzoga ntabwo ari byiza igihe uzinyweye ari nyinshi, ariko nanone ziba zinakenewe mu buzima, ziba zinakenewe mu buzima. Ntabwo ari inzoga gusa, yaba ibiryo, yaba ikintu cyose, iyo kibaye ari cyinshi kiba kibi, ariko nanone iyo kibaye gikeya hari igihe nacyo kiba gikenewe mu buzima bwacu. Umuhanga umwe yaravuze, ntabwo abaho kugira ngo arye, ahubwo arya kugira ngo abeho. Nta nubwo kandi ukwiye kuyinywa iyi divayi kugira ngo usinde, ahubwo ukwiye kuyinywa nk'umuti. Ishami ry'Abibumbye OMS rivuga ko ku mugore yemerewe ibirahure hagati ya 2 na 3 bya divayi itukura, akabinywa gatatu mu cyumweru, gatatu mu cyumweru, mu gihe umugabo we yemerewe kuba yafata ibirahure hagati ya 3 na 4, ukabinywa mu cyumweru. Urumva ko rero ni ibintu bisobanutse, kandi tuboneye hamwe ibyiza bya divayi itukura. Mboneraho rero kubasaba ko niba utajya kuyifata uzayigerageza, kuko ni ubuzima, ariko ukayinywa mu buryo ki bugufasha, atari uburyo bwo kuvuga ngo nyweye ikirahure kimwe, bibiri, bitatu, bine, nywereye gusinda, ahubwo ukayinywera ubuzima. Ukayinywera ubuzima. Ntabwo rero iyi divayi ari iyo buzima gusa, ahubwo wanabona no mu bindi, kuko ibiryo ni ubuzima. Kandi ushaka kwirinda ukarya neza, uriye neza, ntabwo nzi ko wapfa kurwaragurika. Ntabwo rero divayi ariyo yonyine, wanabona n'ibindi byinshi mu buryo bisanzwe, ariko ukirinda kwivuza kuruta kuba wafata ibishobora kuba byakugirira akamaro. Iyo ngiyo twavugagaho ni divayi itukura. Iyi divayi itukura rero wayifata nyuma y'amafunguro ya nimugoroba, niho biba ari byiza. Ifasha urwungano ngogora. Umaze kurya cyangwa se uri kurya ukafata iyi divayi, biba byiza cyane. Abenshi turabibona tukumva ko ari iby'abantu b'abakire, abantu bafite amafaranga, usanga wenda ku mafunguro yabo hariho amazi na divayi itukura, ariko buri muntu wese yabikora kuko ni ubuzima, mu buzima bwe aba arimo ararengera. Reka rero mbashimire mwe mwese mukomeje gukurikirana Inono Plus TV, kandi nshimira byimazeyo mwe mwamaze gukora subscribe, kandi mbonereho no gusaba namwe mutarakora subscribe gukora subscribe, like na comment, kuko comment buriya ni ikintu gikomeye cyane, kuko bidufasha kumenya ibyo twakora ndetse n'ibyo twakosora. Ndashimira urukundo mudahwema kutwereka mwe mwese, yaba abari mu gihugu cyacu ndetse n'abari hanze y'igihugu cyacu. Ndabakunda cyane. Ikiganiro nta kindi, ni indyo, ibi byo mu buzima. Ikiganiro ni akagaruka. Reka ibiryo turya bitubere umuti.